Aha. Muraho neza. Neza shema. Esa imbaswe. Twari tumaze igihe ngewe nawe tudahurira kuri kamera. Ariko kandi twahuraga mu bundi twegereye iteraniro ry'abamarayika. Ibyo ntabwo rijya rihimba. Yego. Twakiriye rero n'abandi bose mudukurikiye, iyi ni televiziyo igihe cy'ubuntu. Tujya tuganira ijambo ry'Imana, tukaganira ubutumwa bwiza. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ku kintu kimwe gikomeye gikunda rimwe na rimwe guteza n'ibibazo mu bantu. Turagiye wenda intego ivuga ngo agakiza mu mwuzuro wako. Ubundi agakiza mu mwuzuro wako, wenda tugendeye ku icyo yemera, agakiza mu mwuzuro wako kagomba kuba kameze gute? Agakiza se ko nakaye ahubwo ntanahera. Abamenya agakiza mu mwuzuro wako, agakiza ari iki? Definition y'agakiza iba muri Luka. Yego. Definition y'agakiza iba muri Luka. Nayimenye bigoye. Nayisomye kera ariko nayimenye bigoye ngewe. Nayisomye kera definition y'agakiza ariko nayimenye bigoye. Ariko nanjye najyaga nyisoma. Iri mu ndirimbo za Zakariya. None ubwo mushatse kuvuga ko burya ushobora gusoma ibintu utabimenye. Ubwo icyo nicyo duhita dukurikizaho. Indirimbo ya Zakariya. Yes. Yes. Agakiza definition y'agakiza iri hano muri Luka igice cya mbere mu ndirimbo ya Zakariya. Urabona Zakariya hari abantu batazi kumutandukanya na Zekariya. Hari Zakariya hakaba na Zekariya. Zekariya ni umuhanuzi wo muri Isezerano rya kera, ariko na Zakariya nawe ni umuhanuzi wo mu Isezerano rya kera. Nuko ise wa Yohana. Umwe ni umuhanuzi wahanuye iby'urusengero, nyuma bavuye mu bunyage, undi ni umutambyi ari nawe se wa Yohana. So iyi ndirimbo ya Zakariya rero muri Luka igice cya mbere ni igihe Zakariya, urabizi ko mu mateka ho gato yari yarabuze urubyaro we na Elizabeth umugore we bo mu mugabane wa Abiya. Noneho igihe gikwiye gisohoye, Imana iza kuri Zakariya mu mugabane we arimo gutamba, iramubwira ngo azabyara umwana azamwita Yohana. Kubera kutizera agobwa ururimi. Cyane ikintu gikomeye ni revelation ikomeye. Kutizera bituma umuntu agobwa ururimi. Ibyo nibindi. Zakariya noneho amaze kubyara Yohana, nibwo afashe uyu mwana yaririmbye indirimbo ya Zakariya, kantike ya Zakariya. Itangira ku murongo wa 67 igice cya mbere cya Luka, kumanuka tukagera ku murongo wa 80. Noneho rero atangira avuga ati umwami Imana himbazwe, Imana y'Abisirayeli kuko igendereye abantu bayo ikabacungura, kandi duhagurukirije ihembe ry'agakiza mu nzu y'umugaragu wa Dawidi, nk'uko yavugiye mu kanwa k'abera bayo bahanura guhereye kera kose, kudukiza. Uretse gato wenda nuko abantu tudafite nka sinzi nimba abantu bose bari gusoma muri Bibiliya ngo babibone, hano ku murongo wa 70 harimo harimo udukubo. Urumva ni ijambo rigiye hagati mu kiganiro hagati. Hari ikiganiro gikomeje bagashyiramo akantu hagati. So rero ubwo nuvuga ngo uyu murongo wa 69 ukurikirana no wa 71. Sinzi nimba muri murongo wa 69 ntabwo uyu wa 70 ukurikira wa 69, ahubwo wa 70 muri bracket. Yes, 69 ukurikirana no murongo wa 71. Noneho uyu akaba ari akantu kikubisemo hagati. Ngo kandi iduhagurikirije ihembe ry'agakiza mu nzu y'umugaragu wayo Dawidi, iduhagurikiriza ihembe ry'agakiza kugira ngo bigende bite? Kudukiza amaboko y'abatwangaga bose, kugirira basogokuruza imbabazi no kwibuka isezerano ryayo ryera, indahiro yahiye basogokuruza Aburahamu, ko nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu tuzayisenga tudatinya,
turabera dukiranuka imbere yayo iminsi yacu yose. Kandi nawe mwana ahise abwira Yohana, sibyo, uzitwa umuhanuzi w'isumba byose kuko uzabanziriza umwami ngo utunganye inzira ze. None umurongo wa 77. Yohana akamaro ke nuko azabanziriza umwami Imana, sibyo, kugira ngo atunganye inzira ze. Ikindi ni ukumenyesha abantu b'Imana iby'agakiza. Ko agakiza kari iki? Ko ari ukubabarirwa ibyaha byabo. Definisiyo y'agakiza ni ukubabarirwa ibyaha. Sinzi ni mu kintu ushatse kuvuga ko umuntu wese ufite agakiza cyangwa ukijijwe agomba kuba yemera ko yababariwe ibyaha. Oya dayi, ntabwo agomba kuba yemera ko yababariwe ibyaha, si cyo mvuze. Ahubwo waba warakijijwe iki? Yego. Gukizwa ni ukubabarirwa ibyaha. Simply uvuga ngo ntabwo ngo nemera ko nabari ibyaha simbyemera. Ibyo si byo tugiye kujyaho cyane, yaba ari impaka z'ubusa. Ahubwo gukizwa ni iki? Ni ukubabarirwa ibyaha. Ubwo umuntu yamenya nimba akijijwe cyangwa adakijijwe. Utibuze mu bindi. Kuko ahangaha agakiza ubwaryo, ijambo ubwaryo riranisobanura. Harimo ikintu bita gukizwa. Harimo ikintu bita gukizwa. Ni igikorwa kigiye kugukorerwaho. Bivuga ngo rero umuntu ugiye gukizwa deja hagomba kubanza kuba we yabanje kuba yananiwe. Kuko agakiza, reka tuvuge kino kintu, agakiza ntabwo ari ak'abantu bagishoboye. Ahubwo agakiza ni ak'abantu ubwabo bamaze kunanirwa kugera no ku rwego noneho gutsindwa bakanapfa. Bagatsindwa bakanapfa. Ni ukumanuka hasi cyane ku rwego rwo gutsindwa ukanapfa. Uwo muntu rero niwe ukeneye agakiza. Wa muntu ugishaka kuba yarwana aho ngaho nta gakiza wakeneye, kubera ko we aracyabashije kugira gute, aracyabashije kuba yakwikiza. Niyo mpamvu Pawulo yajyaga bivuga akavuga ngo biramutse ko umuntu ashobora yenda nk'urugero kuba yakwikiza, yakora akikiza, avuga ati ntabwo Yesu yarakenewe. Ntabwo yarakenewe kuko umuntu abashije kuba yagira gute, yakwikiza. Ibyo nabwiye umuntu ejo bundi, yarambwiye ni umuntu urakunganiriza ngo uragomba gutera intambwe imwe, izindi 99 namuganira se kuzi kugenda ubundi wakomeza ukagenda na 99 wazigeraho niba washoboye. Uwo ukibashije ya mbere yashobora n'izindi ntabwo bishoboka. Uwo nta gakiza akeneye. Niyo no muri ziriya ndirimbo tujya turirimba biravuga ngo umuntu we utabanje kwemera ngo abashe kumanika amaboko, uwo ntabwo bijya bishoboka ko ashobora kuba yakizwa. Agakiza rero naho ngaho kazira kuri iyo step ya mbere. Kuwenya rero ntekereza, ukuntu ntekereza, urumva hari bitumye mbona ko hari ibyitwidukiza agakiza byinshi hano hanze. Kuko umuntu arabwirwa ngo ngwino ukizwe, akabwirwa kubanza kureka ibyaha, akabona kuza kuri Yesu. Ibyo bintu byo mu byumva ariko si ngombwa ko tujya mu dukiza turi hanze. Twebwe turavuga agakiza akukuri. Noneho urasanga uzumva wenda atari afite ibindi bye, ibyo biramureba, byitwa n'ibitureba. Twebwe ntabwo turi abantu wenda bavuga ngo umwebwe ibyo murimo si byo, umwebwe ibyo urumva bya bibaye nka byaye ni ngo umwana wapfuye niwe wacu, umwana wapfuye ngo niwe wacu, umwana wapfuye niwe. Twebwe icyo dukora tuzana inkota, urumva icyo dukora tuzana inkota hano, tuzana inkota hano akagaragaza nyina. Rero ngo abagore bakomeje guhangana bati uyu niwe, uyu muzima ni wanjye, byarangira rubuze gice, urumva. Ariko iyo uzanye inkota ushyira n'inkota gusa. None twebwe twigire mu byanditswe tumenya agakiza, ibyo bindi tubyibere. None se ko bigaragaye ko agakiza ari ukubabarirwa ibyaha, byaba ari ukureka n'ibyaha? Ahubwo ko turibaza ibyaha kuko ntiwabarirwa ibyo utazi. Aho ngaho naratangaye cyane. Urumva iyo dusomye mu Bagalatiya ibice byabo 5 batugaragariza
imirimo ya kamere bakagaragaza n'imbuto z'umwuka. Noneho iyo bagiye kugaragaza imirimo ya kamere bagenda bagaragaza bino byaha twebwe tusa nk'ababonesha amaso yacu. Ariko ikintu cyaje kuntangaza cyane niyo bavuga ku mbuto z'umwuka. Imbuto z'umwuka ntabwo batanga kontrere y'imirimo ya kamere. Imirimo ya kamere baravuga ngo harimo gusambana, harimo kwiba, harimo kwica, kuroga na bya bindi byose. Noneho bajya kuvuga noneho ku mbuto z'umwuka. Ntabwo bavuga ngo ni ukudasambana, ntabwo bavuga ngo ni ukutaroga, ntabwo bavuga ngo ni ukutica. Ahubwo barongera bagahindura bakavuga ngo urukundo, ibyishimo, umunezero. Noneho urumva ni ikintu gikomeye cyane. Niyo ngo twebwe iyo tugiye gushakira agakiza akenshi tubishakira muri za kontrere y'imirimo y'imirimo ya kamere. ubwo n'ubundi agakiza tukarebera mu mirimo ya kamere. Tubikarebera mu mirimo ya kamere. Urumva ni ikosa rimwe rikomeye cyane. Noneho Pawulo nawe arangije arabivuga, aravuga ngo ariko ubundi iyo dukishijwe, nsubije cya kibazo wari ubajije, ngo ariko ubundi kwakira Yesu ni ukureka ibyaha. Navuga ngo yego, ariko nkabisobanura yego, ariko ntabwo tubireka tubirekeshejwe n'amategeko aya ngaya yategetswe. Ahubwo Pawulo aravuga ngo mbese ibyo ngibyo bindi tubireka tubirekeshejwe n'iki? Aravuga ngo noneho ngo ntabwo ari uko ari amategeko aya ngaya asanzwe, ngo ahubwo tubirekeshwa n'amategeko y'umwuka yo kwizera. Imana ishimwe cyane. Aha ngaha ndabihuza n'agatabo k'umugenzi. Agatabo k'umugenzi ngo ari mu rugendo, akimara kugera muri rya rembo rirasukirwamo, ngo bamutambagije ibyumba bigiye bitandukanye. Bamaze kumutambagiza ibyo byumba bigiye bitandukanye, hari icyumba ngo bamugejejemo ngo cyari cyuzuyemo umukungugu. Ngo icyo cyumba cyari cyuzuyemo umukungugu. Ngo arangije umugabo bari kumwe, umusobanuzi, ngo arahamagara undi mugabo, aramubwira ngo ngwino ukubure. Ngo araza ngo atangira gukubura. Ngo akubuye ngo noneho ubwo umukungugu ngo urushaho kuganza aho hantu, ngo utangira kubahuma amaso no kubajya mu mazuru. Barangije bahita abwira ngo ndi muja. Urumva abantu bwa mbere haje iki? Umugabo. Bwa kabiri ngo ahamagara umuja. Ngo arangije ngo uwo muja ngo yari afite amazi. Ngo afite amazi ngo araza aratera. Amaze gutera amazi ngo noneho gukubura, ngo bakubura mu buryo bworoshye, ngo rya vumbi ryose riracupa. Ngo umukristo aramubaza ngo ariko ibi bintu noneho bisobanuye iki? Bisobanuye iki bino bintu? Aramubwira ngo wabonye ngo wa muntu wa mbere watangiye kuza kubura, avuga ngo wariya ngo ni amategeko. Aho kugira ngo ibyaha ngo kugira ngo bishire, ngo ahubwo byarushijeho kuba byinshi cyane. Ariho bahise bakotinga mu Baroma mu bice byaho biri ku murongo wa 9. Ariho Pawulo yavugaga, aravuga ngo itegeko ritari ryakaza. Aravuga ngo ngiye nari muzima. Ngo ariko aho ryazi. Aravuga ngo ariko noneho Imana ishimwe. Aravuga ngo uriya wundi wabonye noneho, uriya muja wabonye ngo ni ubutumwa bwiza. Ubuntu bw'Imana. Niba muri yo mpamvu wabonye ngo gusohora imyanda ngo byoroshye cyane. Natwe rero iyo ubuntu bw'Imana bwamaze kugera muri twebwe, amen, ariho kwakira Kristo Yesu, dutangira gukora ya mirimo yo gukiranuka tutabibujijwe n'amategeko, aho tubibujijwe n'ubuntu bw'Imana twakiriye muri twebwe. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ubuntu bw'Imana ni imbaraga y'Imana. Iyo mbaraga y'Imana rero niyiza gukorera muri twebwe tugatangira kwakira akamaro k'Imana. Nibyo Tito avuga mu gice cya 2 mu rwa 11 ari kuvuga package y'ubuntu bw'Imana. Abantu bashaka kujya kuba mu buzima bwo guhinduka batari bakira icyo kintu kandi gifitemo byose. Kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse. Reka mbivuge, haravuga ngo butuzanira. Butuzanira, ariko reka mbivuge mvuge ngo bwifitemo kuturekesha kutubaha Imana, bwifitemo kuturekesha irari ry'iby'isi, bwifitemo kugenda dukiranuka dufite ibyiringiro by'umugisha, ariko kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu kandi ari nawe mwiza.
kandi ubwo bwiza uko bugenda butuzamo niyo ngo ntabwo wenda kuzaboneka ko ubwo bwiza ari ibintu bizaba kera ubwo bwiza bugiye buzaboneka. dore ikintu gikomeye hariya ku Bagalatiya ni ukuvuga ngo ziriya mbuto za kamere cyangwa imirimo ya kamere iyo bikozwe bishobora kutugaragariza ni imbuto nyine cyangwa ni imirimo ya kamere, ariko kutabikora ntabwo ari imbuto z'umwuka. ako kantu uvuze ni byo kuko byagaragara nk'aho imbuto z'umwuka ari ikinyuranyo, ari icyiza cya muntu, kuko imirimo ya kamere Paul yavuze hariya ni ikibi cya muntu, ariko ni icyiza cya muntu si cyo mbuto z'umwuka. ubundi niho naringiye kujya, kuko urumva turibaza tuti hari akantu usubije urangije n'agasobanuro akaba keza uvuga ko agakiza ari ukureka ibyaha n'agasobanuro, kandi bikagaragara ko imirimo ya kamere nayo ari ibyaha, ni nayo byaha. noneho turibaza kuri aho ngaho turibaza tuti none se umuntu adakoze umurimo wa kamere niko gakiza? buretse gato ibyo abakoze nabyo ni umurimo wa kamere kuko wenda Paul yaristinze imirimo ya kamere y'ikibi, ariko ikikwereka yuko icyiza atari imirimo y'umwuka yo cyangwa atari imbuto z'umwuka nuko atageze hasi ngo yerekane noneho kontreri ya cya kibi. Bigaragaza ko mu gusambana harimo no kudasambana, sibyo? Mu kwiba harimo no kutiba, sibyo se? Iyo wibye undi uba utiyibye wowe, iyo usambanyije undi wowe utisambye, sibyo? Wenda gusambana ho ni igikorwa ngirana, ariko wenda iyo wibye undi wowe uba wigiriye neza, sibyo se? Murumva mu bintu ukoze harimo ikibi kuri umwe hakabamo n'icyiza kuri wowe. Sinzi n'ibiciro kuri cyumba tuvuge ngiye ndaje ndakwibye, kuri njyewe ntabwo nibye, kuri wowe ndakwibye, ariko kuri njye ndungutse, sibyo? Kukwiba ni inyungu kuri njye, kuri njye ni ibyiza, kuri wowe ni ibibi. Urumva ko ikintu nkoze gikubiyemo icyiza n'ikibi icyarimwe. Niyo mpamvu Paul nimba yavuze ngo imirimo ya kamere hari ni ukwiba, already yarangije gushyiramo no kutiba. aho hantu ubundi Imana ireba ijisho ry'Imana ntabwo byo rireba nk'uko twebwe tureba, n'ugutwi kw'Imana ntabwo kumva nk'uko twebwe twumva. Imana yo iyo ijya kureba ibintu ibirebera muri origine, ibirebera mu nkomoko y'icyo kintu, niho Imana irebera icyo kintu. Niyo mpamvu Yesu yazaga akababwira ngo Mose yarababwiye ngo nimukibi, ariko ngenda babwiye ngo nubitekereje already yamaze kugira gute, yamaze kubikora. Urumva duhise tubona ko kutiba nabyo byaba kwiba, kuko umuntu yabitekereje ntiyabitekereje. Noneho urareba ubundi ikibi bundi gikomoka hehe? Kwibaza ngo ikibi gikomoka hehe? Gikomoka kuko umuntu yatakaje kamere k'Imana. Noneho akamere k'Imana noneho ni akahe? Akamere k'Imana ni akandi, ni urukundo. Niyo mpamvu Yesu yavugaga ngo amategeko yose, amen, nta handi hantu asorera mu itegeko rimwe, ariryo tegeko ry'urukundo. Rero iryo tegeko, urwo rukundo, ako kamero k'Imana k'urukundo nikaba muri mwebwe. Ntabwo bishoboka ko Patrick nakiriye akamero k'Imana kari muri njyewe, ndabizi urukundo ruri muri njyewe, ninjya kwibe jene naba memutse, ariko urukundo mfite naba nihibye. Urukundo mfite ntabwo rwabinyemerera gute se? Ntabwo rwabinyemerera. Ariko ikintu abantu badafite, ako kamero k'Imana baragatakaje. Reka nguhereze urugero. Abantu usanga umuntu ari umusore, yaba ari umusore agasambanya abakobwa b'abandi ku rwego rukomeye, noneho yagera kuri mushiki we yanakubonana nawe, mushiki we yataha ati ariko nkawe ubundi uri mu biki, uri kumwe na kiriya gihungu bikini urumva? Ariko agahindukira bakajya kugira gute, kugirira abandi. Bivuze ko iyo aza kuba akunda mushiki we nk'uko akunda abandi, Yesu akavuga ngo mukunde bagenzi banyu nk'uko mugira gute, mwikunda, kuko ngo yari yo mategeko n'ibyagize gute, n'ibyahanuwe.
abantu ikintu batakaje rero ni icyo kintu cy'urukundo. ariko hari ikintu ngiye kongera, hari akantu ngiye kongeraho. Uriya muhungu mutanzeho urugero usambanya abakobwa b'abandi ariko akumva uw'iwabo batamusambanya, hari ikintu azi. Hari ikintu azi. Azi ko ibyo bintu ari gukora nawe ntabwo abikunda. ibibi ntiyabikorera amaraso ye, nicyo bivuze. Nawe ntabwo abikunda, ntiyabyikorera. urumva, nawe ntabwo abikunda. Ikimenyimenyi ntabwo ashaka ko bikorera mushiki we. Uzi impamvu abikora kandi atabikunda? Niko ateye. Niko ateye. Niyo atabikora yaba yabikoze. Ni ukuvuga ngo naho ngaho urabyumva ibintu niko ateye. Niyo mpamvu ataramenya ko ariko ateye, ni bya bindi bahoze karuvuga ngo asarendinge, nta nubwo ntibyashoboka, kuko niyo byahagarara mu bikorwa byagumaho, mu bitekerezo. icyo yari ashatse kuvuga buriya kuri iki kintu Imana ibivuga ngo ukunde mugenzi wawe kuko wikunda, ni ukuvuga ngo intambwe ya mbere gukunda umuntu ni ukumukunda ukurikije uko wikunda. Noneho mu kibazo rero umuntu yagize, umuntu ntanikunda we, nta nubwo byashoboka ko yikunda, ko kamere y'Imana ni urukundo, kamere y'abantu ni urwango. nicyo nari ngiye kuvuga rero ko uburyo gusapotinga icyo yari avuze. Umuntu ubundi uretse ko biyana kuko iby'Imana yarebye birayivuga, niyo mpamvu bakina ubutumwa bwiza n'umupagani utazi Yesu Imana ntabwo igiho akina ubutumwa bwiza, akabukina ukajya kubona umugore akaba ari umurozi uroga abana batoya b'impinja, ariko bagera ku mwana we yajya guhuruduka nko ku kameza agagwa hasi akamusama, ukavuga ati se umutima umutera kwica abandi bana, ariko byagera ku mwana we bahuje isano akaba adashobora kumwica, nawe ntabishaka. no kuvuga nicyo ari gushaka kuvuga ni igishushanyo ariko ari gukora atakizi we. Bifite icyo bivuze mu bwami bw'Imana, bifite icyo birepresenta mu bwami bw'Imana. Mu by'ukuri aramutse yikunda, ari ibishoboka ko yikunda, ari ibishoboka ko yakwica abandi, ntabwo yakica abandi. Rero urugero yarashatse gutanga ikintu kimwe mu by'ukuri Imana iduhereza yitwara ubutumwa bwiza, ubuntu bw'Imana. Yohana arabivuga ngo ntabwo ari twebwe twakunze Imana, ahubwo niyo yadukunze. Iyo wumvishe urukundo rw'Imana ukarusobanukirwa, Pawulo yari kubivuga mu Baroma igice cya 6 ku murongo wa 5, aravuga ngo tukiri abanzi b'Imana, tugifite ubushitani, haranditse mu Cyongereza mwasomye haravuga ngo tugifite mu gihe ngo Christ in our place, ngo Yesu mu mwanya wacu yadupfiriye turi ungodly, tudafite ubumana, dufite ubushitani, ko handitse dufite ubushitani. Imana yadukunze tukiri amashitani, tugifite kamere ya shitani yose ikiri muri twebwe. Niho urukundo rw'Imana rwadusangirijweho. Hepfo bakabivuga ngo biragoye ko umuntu yapfira umukiranutsi, nk'uko Imana yerekanye urukundo ruri ruhebuje ubwo yakundaga abanzi bayo, ubwo yakundaga abanyabyaha. Haleluya. Bakavuga ngo rero ko Imana idukunda tukiri babi, nkanswe noneho ngo tubanze kumva urukundo rwayo, ngo urukundo rw'Imana n'ubuntu bwayo ntibuzarushaho kudusangirizwaho. Ubwo umuntu rero wumvishe urwo rukundo rw'Imana, uko urwumva rukwinjiramo nawe, urwo rukundo rwakwinjiyemo. Amen. Rwifitemo imbaraga, rwifitemo imbaraga rwo kukurekesha ibiruta iby'amategeko asaba. Rwifitemo imbaraga rugukoresha ibiruta. Muri make cya kintu Muranga yatangiriyeho ni nkaho dusoje. Uravuga ngo agakiza mu mwuzuro wako nashimwe cyane. Agakiza mu mwuzuro wako nashimwe cyane. Ejo ni nabibwiraga umuntu. Haleluya. Urumva je, urabona hari amwavuze abagariti igice cya 5, iyo bavuze imbuto z'umwuka mu Kinyarwanda bandika imbuto, ariko urabizi handitse urubuto. Handitse fruit. Yego. Urubuto rw'umwuka. Ni urukundo. Bagashyira akavirigire amahoro, kugira neza. Biriya bintu byiyongeraho ni bya bindi Paul avuga mu Bakorinto ba mbere cya 13. Cya 13
13 havuga ngo kwizera no kongera aravuga ngo naho nagira impano zose igice cya 13 nkagira whatever and whatever singira urukundo urumva ngo mba mbaye n'icyumba kirangira nk'umuringa and whatever urumva none agatwa ngo urukundo rwihanganira byose mu Bagalatiya bavuze ngo imbuto z'umwuka ni urukundo kwihangana amahoro yagera hara mu Bakorinto agasobanura urukundo icyo ari cyo akavuga ngo rwihanganira byose kwizera byose bivuze ko biriya bintu bongeraho mu Bagalatiya hirya ni characteristic ahubwo z'urukundo amen nuvuga ngo nabwiye umuntu rero ndamuganira rero nimba witwa ko uri umukiranutsi ukaba rwose wararetse ibyo twita ibyaha byose that's good ni byiza wateye intambwe nziza komerezaho ariko niba utihanganira byose byose kananga urugero nkamuranga twicaranye byose harimo no gusanga umugore wawe ari kumwe n'umugabo mu cyumba cyawe byose imagine niko Imana yadusanze kandi wenda nuko ntanze urugero rumeze nk'urugoye ariko niko Imana yadusanze turi mu cyumba cyayo turi kumwe n'umugabo kurabize ko turi umugore w'Imana ariko irangije iratwihanganira kumwe na Satani turi kumwe na Satani reka twasoma Mesiya 28:18 ngo twari twaragiranye isezerano n'urupfu Mana we Yesaya 28 Isaya 28 umurongo waho 18 twakoranye alliance maze isezerano mwasezeranye nushakira ku 15 baravuga ngo mugira ngo twasezeranye isezerano n'urupfu kandi ngo twuzuye n'ikuzimu uko ndimo ndashyira mugira ngo twasezeranye isezerano n'urupfu kandi ngo twuzuye n'ikuzimu ibyago n'ibisandara bigahitanya igihugu ntibizatugeraho kuko twiboneye ubuhungiro mu binyoma tukaba twihishe mu buryarya nicyo gitumye umwami Imana ivuga iti dore nashyira muri Siyoni ibuye ry'urufatiro ryageragejwe ibuye rikomeza imfuruka ry'igiciro cyinshi rishikamye cyane kandi uwizera ntazahutiraho kandi imanza zitabera nizo nzagira umugozi ugera no gukiranuka nzakugira timazi amahindu azatsemba ibinyoma uhungiramo kandi amazi azasendera mu bwihisho noneho uri mu 18 maze isezerano mwasezeranye n'urupfu rizapfa kakarageza ryanze urupfu narwo rwarapfuye komeza uzi ko isezerano umuntu yakijijwe isezerano n'urupfu rirapfa uzi ko ari byo Pawulo yavuze ngo umwanzi wawe muri Kristo Yesu ngo aba ari icyaremwe gishya ni ukuvuga ngo ibya kera by'isezerano tubashize ari ibyo ejo bundi twose mu gitondo tuganira na Eugene usanga abanyuje ahandi hantu turi kureba ibintu byabereye i Golgotha mujye mumbwira turi kureba ibintu byabereye i Golgotha tubonye ibintu byabereye i Golgotha turavuga ngo i Golgotha habereye imperuka i Golgotha habereye imperuka ibyo ni byo kagira inkuru habereye imperuka n'iremwa ishimwe mu izina rya kuko abantu ntabwo bazi yuko iriya minsi 7 yo mu itangirira Golgotha abantu benshi tubona imperuka yarabereye Golgotha nimumbwire ibyo bintu be abagusezerano mwasezeranye n'urupfu ruzajya gute bizapfa bamwe bagira bivuga nawe baravuga ngo umwanzi wawe uzaheruka gukurwaho n'urupfu kandi byanditswe bigaragaza ko noneho soma kiriya gice cy'Abakorinto kiriya
igice cy'abakorinto 15 igice cya mbere cy'abakorinto 15 rero ku murongo wa 47 haravuga ngo igice cya mbere 47 haravuga ngo abakorinto ba mbere igice cy'itanu murongo wa 47 haravuga ngo umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru nk'uko ubutaka ari niko n'ab'ubutaka bandi bari kandi nk'uko uw'ijuru ari niko n'ab'ijuru bandi bari kandi nk'uko twambaye ishusho nk'uko twambaye ishusho nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara ishusho y'uw'ijuru. Amen. Nuko bene data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi ibibora batabasha kuragwa ibitabora. Dore mbamenera ibanga, agiye kutumenera ibanga, nituzapfa nituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato nk'ako guhumbya. Amen. ubwo impanda izavuga ubwo impanda y'imperuka izavuga, impanda izavuga koko abapfuye bazuka ubutazongera kubora natwe duhindurwe. kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. natwe niyo shaka bagarukira aho ngaho. ahangaha Pawulo ari kubabwira ibintu ariko abwira ngo reka mbamenere ibanga, ariko impanda izavuga. Amen. ngo noneho ngo duhindurwe ngo abapfuye bagire gute bazuke. ibi bintu rero byabereye i Golgotha. nibuka muri Matayo mu bice bya 28 bari kuvuga ibintu byabaye Kristo Yesu amaze gupfa. noneho bakimara gutanga ku musaraba ngo ibituro byagize gute byarashanjaguritse, ngo abantu bapfuye barangije ngo basohoka mu gituro baragenda ngo batangira gutembera mu murwa Yerusalemu. Abagore rero impanda tuzayumva. Impanda yavuze ni iyihe? Haleluya. Ni ya Yesu yayitangaje impanda. N'abako byose birarangiye. Ibintu iyo bivuze ngo ibintu byose birarangiye ni ukuvuga ngo ni ku mpera y'igihe. Amen. ikindi kintu komeza Imana iteguye imibiri yacu yita ko ari ingando, yita ko ari ubuturo. Imana Yesu yajyaga abwira abafarisayo akababwira ko ari ibituro kumva bifite umuntu upfuye muri bo. Imbere harimo umuntu upfuye ariko bikaba bifite hari ibituro biri inyuma, imibiri irimo umurambo. Niyo mpamvu rero igituro gisize ingo harimo amagufwa imbere ya bose. Ezekiyeli yabibona bakamubwira ngo aya magufwa yumeye gatatanye yapfuye. Imana rero ibivuga umuntu tukavuga ko yapfuye buheriheri yarangiye burundu. Niyo twari tubikuye turimo tuvuga ngo umuntu yari yapfuye agera mu rwego agira isezerano n'urupfu. Umugore w'Imana yari ifitemo ibyiringiro yagomba kubona n'urubyaro rwayo. Umugore yari yagiranye isezerano n'urupfu, asigaye abyara urupfu atabyara ubuzima. Niyo mpamvu abo yabyaye bose yabokoje urupfu kuko nta buzima agira. Niyo mpamvu rero Salomo hari ibintu yavuze hano ngo bitigisize. Haleluya. Ni mu Migani 30 guhera ku murongo wa 21 bwari ibintu bitatu. Se murajya kuhareba cyangwa masomero turimo tuhareba ngo hari ibintu bitatu bitigisize ngo ndetse n'ibine itabasha kwihanganira. Icya mbere, iyo umugaragu ahindutse umwami ibaza umuntu wari wabayengeragezwa mu hejuru ya Satani akaba akamubwira ngo ndi umwami w'abantu nawe usigaye uri umwami mu bwami bushya kuko yahinduye ubwoko bw'abantu. kubona umugaragu ishyanga ryera Imana yitoranyirije ikaduhindura abatambyi ubwami
umugaragu Petero wa mbere igice cya kabiri umurongo wa 9. noneho aho nari ngambiriye cyane nkumve hano wa mugore wari waragiranye isezerano n'urupfu bamwe twasomye ngo umugore w'igicamuke iyo atashye mu nzu umbe twarabaye amasezerano n'urupfu twarabaye ibicamuke biri aho ngaho tugataha mu rugo bya bindi Adamu yavuze avuga umugore mubonye urukundo rw'Imana. haleluya ibintu Adamu yavuze kuko Adamu kugira ngo abone umugore we byari igishushanyo kugira ngo Adamu abone umugore we byasabye ko Adamu asinzira ubuticura niko na Kristo igihe yasinzira ubuticura igihe yapfaga ku musaraba amaze kubona umugore we umugore wamubonye avuye mu bise by'ubugingo bwe yitanze agapfa avuga ngo nakara k'umumara yanjye Yesu nawe yaravuze ngo ibyishimo byanjye birasohoye Imana ishimiye yari yabivuze ngo ubugingo bwe bwo buzitamba nk'igitambo gikuraho ibyaha azabona urubyaro rumwishimishe Imana ishimwe cyane yarabonye umugeni umugore wari warataye Uwiteka umugeni w'umwana w'intama wari waratawe Uwiteka yabaye igicamuke atashye mu rugo ibyo Salomo yavuze rero Salomo ishuri bakavuga ngo hari ibintu bitigisizi kubona umugore w'igicamuke yatashye mu rugo ibyo byabereye Igorigota Imana yabicyubahiro Igorigota habera ibintu bikomeye cyane buriya eme nibyo twintu twazimo tuvuga ngo aba bantu nibo bagakwiye kuba bari hano wakoreka urumva nta kibi bavamo nibyo bikiza abantu reka twiyumvire buriya Igorigota habera ibintu bikomeye cyane habereye imperuka kagira inkuru buriya n'urubanza rwabereye Igorigota turabisoma hano muri Yohana 5 rwabereye Igorigota buriya urabona Yesu yari ari hagati iburyo hari igisambo kimwe n'ibumoso hari ikindi rero cyo gisambo cy'iburyo cyari prezantaga abakiranutsi bizeye none cy'ibumoso abakiranutsi bizeye nanjye none cy'ibumoso cyari prezantaga abantu baze kwizera batwakira ubutumwa bwiza noneho nibyo Pawulo avuga rero ngo mu kanya nk'ako guhumbye aribyo wabona uri iburyo yakoze aravuga ngo mu kanya nk'ako guhumbye aravuga ngo njyewe ariko Yesu amubwira ati njyewe mu kanya ndetse tubona muri paradizo ariko none ijambo ry'Imana rikavuga ngo uwo utizeye nabwo imediya kutizera igikorwa cyabereye Igorigota ntutegereze urundi rubanza rundi muri ako kanya imediatiri wamaze kugira gute gucirwaho iteka kwizera nabwo mu kanya nk'ako guhumbya nibyo byabaye kuri Petero akimara kwishurirwa gusa urubanza ruba rwaciwe mu kanya nk'ako guhumbya ukuntu hano havuga Yohana igice cya 30 tugira ngo usome ivuga iki kintu mwene data yararimo avuga Yohana 5:22 haravuga ngo kuko ari nta n'umwe data aciraho iteka aho yabihaye umwana ngo abe ari guca amateka yose kugira ngo abantu bose bubahe umwana nk'uko bubaha se Yesu niyo wahawe ubashe bwo guca amateka reka tubirebe hano rero 3:36 Yohana 3:36 haravuga ngo uwizera uwo mwana aba abonye ubugingo buhoraho ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo buhoraho ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we Yohana wa mbere ibice 5 mu rwaho wa 20 Yohana wa mbere ibice 5 yego tunafashijwe ariko ubundi ubu turimo umwuzuro w'agakiza ibi nibyo turi kuvuga kugira ngo nafashe haravuga ngo kandi tuzi ko
umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye ukuri kandi turi mu y'ukuri kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo. yego Iyo niyo mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho. Mwe mubivugaho gato ndebe wa murongo wundi. yego Ndashaka kugira ngo uvuge nawe. twari turimo tuvuga tutese ubundi ubuzi turi gusobanura umwuzuro w'agakiza. donc yego agakiza si urugendo, yego urumva si urugendo ahubwo ni ukumenya yego ibyo. urumva nk'ikintu Patrick avuze, ndakubwiza ukuri, abantu bakizi n'imbarwa muri iyi si bazi ko impanda y'Imana yavuze. uzi ko abantu bategereje impanda y'Imana yaravuze, ihora ivuga buri munsi, byanditswe bivuga ngo uyu munsi niwumva impanda yayo nugira ute, winangira umutima. urabyumva ko ririya jambo rikoreshwa haranga impanda, ko hari ababyitwaza se bakoresha za manda zo mu impanda zo mu byaheshuwe zose zose zavuze. Erega narakubwiye ngo ibyaheshuwe ntabwo ari ibintu bizaza, kandi byarahishuwe byaba bigihishwe rero ubwo ari ibintu bizaza. ibyo tuzabijya mu ndi munsi. aho kumva ikintu nari ngiye kukubwira, Eugene azanyemo akantu gakomeye, aravuga ngo utizera umwana w'Imana byararangiye, yarangiye gucirwa iteka, ahubwo ngo uwizera nawe already afite ubugingo buhoraho. mu yandi magambo, ubugingo buhoraho si ikintu tuzakira turagifite, ahubwo ni ikintu tugendana nacyo. urabyumva Pati? numva abantu bavuga ngo Imana itubikiye ubugingo buhoraho. abo bantu baracyari hehe? buriya reka nta kibazo. hari ikintu Pawulo yajyaga bivuga, yavuga ngo nkiri umwana, nyine ngo natekerezaga nk'umwana. Aravuga ngo nkiri umwana natekerezaga nk'umwana, aravuga ati ariko aho amariye gukura nabwo atekereza nk'abantu bakuru. Ni ubuntu bw'Imana rero kugira ngo Imana irusheho gukomeza kuduhishurira. Nibyo yanasengaga ari gusengera Abefeso cyane, yaravugaga ngo Imana y'amahoro ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, bitume murushaho kuyimenya. Imana yacu birakwiye kugira ngo dukomeze kwegera ubuntu bwayo, irusheho gukomeza kutwihishurira. Iki kintu twari turiho cyo kuvuga ngo ku mwuzuro w'agakiza, ni ikintu gikomeye, umwuzuro w'agakiza. Iyo utari wakakira ibintu, hari ikintu twaze tuvuga, kwakira ibintu nk'uko Imana ibitekereza, nk'uko Imana ibyumva, mentality y'Imana. kandi watubwiye mu kanya ngo mentality y'Imana ni iki? Urukundo. Buriya hari ikintu cyabaye nk'uko niba warizeye kuko by'ukuri, urabona Yesu apfa yari afite umubiri. Uriya mubiri cyari ikimenyetso nyine cya kamere y'ibyaha. noneho apfa i Golgotha ntabwo yari wenyine, twebwe twari turi kumwe nawe, yatwireherejeho, twari turi kumwe na Kristo Yesu. noneho mu gupfa kwa Yesu rero ntabwo yapfuye wenyine, yapfanye nanjye na Patrick, apfa na Muranga, apfa na Aime, apfa na Eugene, apfana n'abandi bose. noneho rero mu gupfa ntabwo byarangiye mu rupfu, yarazutse. noneho mu kuzuka ntabwo yazukanye kandi wa mubiri wa mbere wa kamere, yazukanye undi mubiri, kuko ibibora bidashobora kuragwa ibitabora. Haleluya. hazutse azukana undi mubiri ufite ubwiza. ubwo bwiza rero ntabwo bwigeze kumenya icyaha. Haleluya. niba uwo muntu uri kuvuga impamvu nacecetse, watangiye uvuga ngo apfa, ngo yapfanye na Muranga, n'ibintu byose ari kuvuga ndi kumva rijya ariko uwo ni wowe rero, uwo mukuzuka uwo ni wowe. Reka tubivuge tuze dukoresheje ibyanditswe. Wa muntu ari n'abasezeranije wa mbere ibice 5 ku murongo wa 14. Haravuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite uwo mwana niwe ubwo
niwe ufite ubwo bugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Iryo jambo niryo twari twavuze kuri bya bindi, mu mwanya muto nko guhumbya umuntu abona ubugingo, mu mwanya muto nko guhumbya igisambo cy'ubumoso kirabikerensa kikabura ubugingo. Ibi mwene Datera arimo avuga rero ngo bikababwira ikintu cyabereye Golgota. Golgota Imana yarimbuye abanzi bayo bose ibireherejeho muri Kristo Yesu. Amen. Icyo mwene Data yavugaga. Abakorinto ba mbere, rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto, none rwa kabiri. Rwa kabiri Paulo yandikiye Abakorinto igice cya 5 ku murongo wa 14. Haravuga ngo urwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Abakorinto ibice 5 wa 14, haravuga ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye. Nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose barapfuye. Bose ko yavuze ngo nzamanikwa nzirehereza amahanga yose, nzica, nzakuraho, nzatsemba. Muri umwe Yesu Imana yireherejemo abantu bose muri Kristo Yesu, iratsemba, itsembera muri Kristo Yesu. Ariko noneho ikintu gikurikiraho, kandi yapfiriye bose kugira ngo abari gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babaho kubw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Amen. Ni ukuvuga ngo Umwami Yesu yapfuye ariko yaranazutse, yapfanye na bose ariko yanazukanye na bose. Ikibazo rero gihari, ibyo tuzajya tuvuga muri detaye zabyo, ariko ni ibyo twagendaga tunavuga n'ubundi, ni ukuvuga ngo ushobora gusangira na Yesu ubuzima utabanje gusangira nawe gupfa. Ntushobora gusangira na Yesu kuzuka utabanje gusangira nawe gupfa. Kubanza kumenya mu gupfa hari hakubiyemo ubuhe bwiru. Urupfu rwa Yesu igihe Yesu yapfaga, haleluya, Imana yari irimo yishyura ibihembo by'ibyaha. Ibihembo by'ibyaha ni iki? Ni urupfu. Kimwe mu bibazo bya mbere bituma abantu batakira umwuzuro w'agakiza, ariho twahereye turimo kwerekeza ku musozo. Kimwe mu bintu bituma abantu bakira umwuzuro w'agakiza ni uko batazi umuntu Yesu yireherejeho uwo ari we, niko batazi Yesu uwo yishe uwo ari we. Bizi neza kandi Yesu yireherejeho umuntu ufite ubushitani. Yesu yireherejeho umuntu ufite ubushitani, ufite kamere ya Satani. Mu Kubara 24 ku murongo wa 5 baravuze ngo inzoka zari Abayisiraheli, Imana ibwira Mose kugira ngo ikemure ikibazo bari bagize, ngo bacure inzoka imeze nk'izo, imeze nk'izo. Ikintu cyagize Yesu cyaha ni twebwe. Yesu yahindutse, kuko Bibiliya ivuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, Yohana 3:14, ngo niko n'umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa. Yesu yamanitswe ku musaraba yabaye inzoka, yabaye icyaha. Ikimugira icyaha rero nawe yireherejeho. Amen. Abo yireherejeho nibo bamugize utyo. Hari akantu rero uvuze karangaje kandi Imana igumye. Amen. Buriya muri iyi minsi nibwo ntangiye gusobanukirwa uburyo umwuka avuga. Amen. Nsobanukiwe ririya jambo rivuga ngo ibyanditswe, ngo iby'umwuka bisobanuzwa iby'umutima kabiri. Imana igumugisha. Amen. Aravuze ngo Imana igumugisha. Amen. Aravuze ngo ntabwo ushobora gusangira kuzuka na Yesu mutarasangiye gupfa. Amen. Uzi icyo ngewe numvise? Amen. Nuvuga ngo Yesu yaraje gusangira ibyaha. Amen. Kwemera ibyo. Amen. Kwemera ko Yesu yasangiye ibyaha nawe. Nuvuga ngo yaraje aba wowe. Amen. Noneho wowe kwemera ko yaje akaba wowe. Amen. Ubujura bwawe, ubusambanyi bwawe, akamero kawe n'ibyiza byawe, ndetse n'ibyiza byawe byo muri kamere yawe, ukemera ibyo.
nibwo bishobora gukunda ko ushobora gusangira nawe gukiranuka. ntabwo byashoboka udasangiye nawe urupfu. Imana iguhe umugisha. Rero urumva ko ndabyumvise. Ni ukuvuga ngo ubunyabyaha bwanjye, ububi bwanjye, ubuyoka bwanjye nibwo bwahinduye Yesu inzoka. nibwo bwahinduye Yesu inzoka. Kuko hano baravuga kumenya ibyo rero, haleluya, nibyo bingarura, haleluya, ngasangira nawe gukiranuka kwe. haleluya, umubiri utarimo ibyaha none. Niyo mpamvu aho kugira ngo utinde cyane mu kwifuza gukiranuka, tinda cyane mu kumenya icyo Yesu yakoze. Amen. Kuba gutinda cyane wifuza rezilita zacyo utakizi ni nko kuba umusazi muri animasiyo. Ni ukuri kw'Imana. Tinda cyane mu kumva icyo yakoze. Amen. Dusoze. Amen. Dusoreza aha. Abadukurikiye mwumvise, tuzakomeza kuganira, ariko Imana umugisha. Ndafashijwe nshaka kurira. Waba kumenya ko yewe ndi mubi, Yesu yaje gusangira nanjye bubi. Karara yaravuze bituma mbasha gusangira na Yesu ubwiza. Imana yavugiye muri Karara, sinzi nimba byibuka, iravuga ngo abantu benshi bazi ko gukura mu mwuka ari gukura mu bikorwa, which is right. Nibyo ntabwo ari simbihakanye, ariko Karara we yavuze akandi kantu gakomeye, ndavuga ngo gukura mu mwuka ni ukumenya cyane ububi bwawe kugira ngo wumve cyane ubwiza bwa Yesu bugukoreramo. Ntabwo rero ukeneye kumenya ubwiza bwa Yesu cyane ngo bugukoreramo utazi ububi bwawe cyane. Uko wumva cyane Yesu ikintu yakoze, akantu Jeanne yavuze bakumvishe, ungodly. Yesu yaje gupfira the person who is ungodly, umuntu buriya rero ntabwo uzi ibintu byafashije, udafite akantu na gato k'ubumana muri we. ntabwo uzi akantu kamfashije n'ubu kakingarukamo. Ni ukuvuga ngo Yesu yaraje yinjira muri iyo environment ya ungodly. Amen. Icyo birakomeye. Nk'uko Mose yamaritse inzoka, Bwabyumvise? niko uziko Imana igumugisha. Amen. Uziko Imana yamuteye umugongo. Reka twasome hano twasomye n'Abakorinto ba kabiri, cyangwa twasomaga ku gice cya 5 mu 14 no murongo kera. Haravuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha. Yesu uretse no gukora icyaha ntigeze no kukimenya, ntigeze ajya muri intimite n'icyaha. Kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu. Umva ukuntu ibyanditswe bivuga. Ubuhanuzi Imana yavugiye muri Dawidi, baravuze ngo nabaho sindabona umukiranutsi arekwa cyangwa ngo urubyaro rwe. Urabizi ko umukiranutsi ubuvugwa ni Yesu. Abantu umukiranutsi Dawidi bavuga hariya si we. Ni ubuhanuzi arimo avuga bwa Yesu. Sindabona umukiranutsi arekwa. Kandi n'urubyaro rw'abavuga ni rwa rundi bavugaga muri Yesaya. Urubyaro rwe kandi nabwo ngo ntiruzasaza, ruzakomeza rubeho. Ariko Christ ari ku musaraba yavugiye Yesu ngo yaravuze ngo Mana ni iki kikundekesheje. Urumva Yari yabaye icyaha. ntiyari umukiranutsi, Yari yabaye icyaha. Imana yemeye ko Yesu yinjira muri yabaye ungodly situation. Yes, yabaye Yesu kujya kubivuga mu Kinyarwanda ukaba n'ibyumvikana. Imana ishimwe. Imana Wese ibyo rero nibyo bintu ububi bwe aba ari kwinjira mu bwiza butangaje. Ashobora gushongera imbere y'umwami, ashobora kuramya, ashobora gushonga akikubita imbere y'umwami akavuga ngo ni iki gishobora gutuma unkunda. Nicyo ba Dawidi bavuga ngo umuntu ni iki kumwitaho. Ushobora gushonga imbere y'umwami iyo umenya ububi bwawe, ukamenya uko Yesu yabaye ko ku musaraba, nibyo byamuhinduye, ni wowe wamuhinduye ko. Amen. Iyo ubimenya usangira nawe urupfu. ubutaha tuzaganira akantu twibaze. Hari ikibazo gihari gikomeye.
abantu benshi bemera ko Yesu yapfiriye ibyaha byabo, ariko byagera mu gusangira gukiranuka kwe ukumva they somehow doubt. ikibazo kuko nkahita niba tuzabijyamo ibyo ni byari byamweretse ikibazo gato cya mbere kiba gihari mu rupfu haba harimo ikibazo. Yego, ni nyine niyo mpamvu tuzabivuga, kuko abantu bavuga ko Kristo yapfiriye ibyaha byabo, ariko byagera mu gusangira gukiranuka no kwera kw'Imana ukumva harimo ikibazo, ntabwo babyemera. Reka rero dusoreze bavuga byinshi, ariko abadukurikiye rwose tujya tubona ko mutwereka ko mudukurikiye, kandi rwose umwuka wera nagomeza kuduha ibyo tubabwira tuzababwira. Kandi nihagira n'undi mu badukurikiye wumva hari icyo umwuka yashyize ku mutima we yaza gusangiza isi yose, ajya duhamagara, kuko hasi aho ngaho dushyiramo nimero zacu, akaduhamagara akaza ku gihe cy'ubuntu agasangiza isi yose ubutumwa bwiza icyo yahawe. Ndagushimiye, urakoze cyane. Imana umugisha. Naho gutaha iki kiganiro tuzajya tugikora inshuro nyinshi kugira ngo ahari dufashe abantu kugenda basobanukirwa. Reka abantu bose barakijijwe, bakeneye gusobanukirwa, bakeneye kumenya ibyo Imana yabakoreye. Reka rero tubashimire, naho gutaha iki kiganiro nakagaruka. Bye.